Vandimwe dusangiye gucungurwa na none reka ngusuhuze mu izina rya Yesu. Muri aka kanya ngarutse nkuzaniye invitation, nkuzaniye ubutumire. Ariko kugira ngo mbashe gusobanura neza ubutumire, reka nsangire nawe screen kugira ngo nsobanure iby'ubutumire neza. Muri iyi minsi turabona isi iri mu kangaratete. Turabona umuntu ari kwibaza ibibazo bitandukanye, ku buryo ari ukomeye n'uworoheje, ari abize n'abatarize, ari abakire n'abakene, abatware n'abatwarwa. Buri wese afite ikibazo cyangwa isi iri kwerekeza uyu munsi, ntabwo afite igisubizo rwose. Tuvuye mu bibazo by'inkubiri iteye ubwoba yerekeye imihindagurikire y'ikirere, global warming. Hariho amabwiriza, hariho imyigaragambyo, ibintu biteye ubwoba. Twibaza ngo mbese amabwiriza agiye gushyirwaho ni ayahe? Ibyo by'abantu b'Imana bisobanukiwe neza yuko mu minsi iri imbere tuzabasha gusobanura impamvu z'ibi bintu byo guhindagurika kw'ikirere. Erega bizashinjwa abana b'Imana. Ubwo ni ubuhanuzi dukwiriye kuzigana mu minsi iri imbere. None hajemo na COVID-19. COVID-19 aho yaturishije umuntu wese, imushyira hasi, aratuza. Itegeko ni ukuguma mu rugo. Noneho haje indi nkubiri iteye ubwoba yitwa urukingo rwa COVID-19. Ibyo biragenda bigahuzwa n'umubare 666. Abantu byabacanganyikishije. Mbese ukuri kw'ibi bintu kuri hehe? Ko tudasobanukiwe n'ibyo ari byo, ni iyihe mpamvu y'ibi biriho? Nshuti z'Imana, abantu bari gutanga amakuru atari yo. Abantu bari kubwirwa ibintu by'ibihuha. Ubu ngubu amakuru avugwa yose nayerekeye urukingo rwa COVID-19, kandi ayo makuru arahuzwa n'ibintu by'imyizerere, umubare 666, ikimenyetso cy'inyamaswa n'ibindi. Mbese Imana yaratumwe ku bwa COVID-19? Mbese hari icyo yatangaje kuri icyo kintu? Ndashaka yuko tubiganiraho. Mfite impamvu zo guceceka kuko hari nta bikoresho mfite, izi videwo zizakujyaho ntabwo zitunganije neza, ariko ndagira ngo nkubwire yuko amagambo ndi buvuge akomeye kuruta uko amajwi amashusho ari buze asa. Nshuti y'Imana, ndagira ngo dusuzume ibi bintu, kandi ntabwo nshaka kujahagurika ngo ntangaze ibihuha, ahubwo ndashaka ko tujya mu ijambo ry'Imana tukajya kureba icyo ryavuze kera. Mbese Imana irambwira iki uyu munsi? Irambwira amagambo akomeye ari muri haba ku gice cya 22:3. Aravuga ati, andika ibyerekanwe bigaragaze ku mbaho. Erega nshuti y'Imana, hari ibintu byerekanwe kera, hari ibyavuzwe mu ijambo ry'Imana, ariko abantu ntabwo basoma ijambo ry'Imana, bari gusobanura ibintu bigendanye n'amarangamutima yabo. Nuko rero umuntu w'Imana arabwirwa n'amagambo ngo andika ibyerekanwe bigaragaze ku mbaho kugira ngo ubisomya byihutire, kuko ibyerekanwe bifite igihe byategekewe, ntabwo bizatinda kukigeraho, kandi ntabwo bizabeshya. Naho byakinda ubitegereze, kuko kuza ko bizaza ntibizahera. Ndashaka kumvira ijwi ry'Imana rivugira mu muhanuzi Habakuki kugira ngo ibintu bigaragazwe rwose, kandi ngo ubyumvise abyihutire ndetse abyitondere kugira ngo atayobywa n'uburiganya bwa Satani. Ndakwibutsa amagambo Kristo yahanuye ku musozi wa Elayono, igitabo cya Matayo igice cya 24. Harimo amagambo atubwira ko abantu z'ibinyoma bazaza bakaduka mu isi, kandi ngo bazayobya benshi, ndetse ntabwo bazayobya abaswa n'abatazi Bibiliya gusa, ahubwo bazayobya n'intore nibabishoboka. Mbese umuntu muri iki gihe yakwi bitwarate? Kereka kongera gusuzuma ibyanditswe byera, kereka gusenga ashimikiriye kugira ngo Mwuka w'Imana musobanurire. Ndifuza gusangira nawe icyo namenye, ndifuza gusangira nawe ubuhanuzi bw'ibyanditswe byera. Muhanuzi Amosi igice cya 3:7 yaranditse ati, nukuri Uwiteka Imana ntabwo izagira icyo ikora itabanje guhishura abagaragu bayo b'abahanuzi bishwe byayo. Ntabwo Imana izagira icyo iduhisha, kandi Imana ngo ireba mu itangiriro ikamenya iherezo, ndetse avuga iti, imigambi yanjye izakomera kandi ibyo nzashaka nzabikora. Nta kabuza yuko nitujya mu byasubyo bya tuzasobanukirwa n'ibiriho, nta mpamvu yo gushakisha amakuru aho atari. Mbese nakwibuza kubivuga, intambara ikomeye, igitabo nkunda cyane, iki ngiki hari nawe ushobora kuba ugifite. Ku ipaji ya 117 handitse amagambo akomeye, haravuga ngo abantu b'Imana
bagomba kuyoborwa ku byanditswe byera kugira ngo bibarinde abigisha b'ibinyoma n'imbaraga z'imyuka y'umwijima iyobya. Uwo ni wo mugambi, uwo ni wo mugambi inshuti y'Imana, ni ukuyobora abantu b'Imana ku byanditswe byera kugira ngo ibyo byanditswe bibarinde. Iki cyigisho, ano magambo yanditseho kiritwa ngo ibyanditswe byera ni umurinzi, igifaransa cyitwa garde fou cyangwa se safeguard, n'umurinzi. Abyanditswe bya nibyo bibasha kuyobora, kurinda abantu b'Imana kugira ngo bibarinde abigisha ibinyoma n'imbaraga z'imyuka y'umwijima iyobya. Nshuti y'Imana, Satani akoresha ubucakura bwose kugira ngo abuze abantu gusobanukirwa na Bibiliya, kuko ihishura ku mugaragaro ubuhendanyi bwe mu ihembura iryo ari ryo ryose ry'umurimo w'Imana. Umutware w'ikibara ahaguruka akagwa agakorana umwete umurimo we, n'ubu rero arakoresha imbaraga zirenze urugero mu ntambara iheruka arwana arwanya Kristo n'abayoboke be. Ubuyobe buheruka kandi bukomeye bugiye kuzigaragaza imbere yacu bidatinze. N'ibihe bidasanzwe bigomba kubamo ubuyobe, n'ibihe bidasanzwe tugomba gukanguka. Erega ibinyamakuru biriho nabyo biraduha amakuru apfuye. Erega hari ni gahunda ya Satani kugira ngo abantu bave ku byanditswe byera. Aka ni akanya ko kujya mu byanditswe byera bundi bushya kugira ngo biturinde abahanuzi b'ibinyoma. Ni ugukora kwa Satani guteye ubwoba. Antikristo agiye gukorera ibitangaza n'ibimenyetso mu maso yacu, akoresha ubuhendanyi bukomeye busa n'ukuri ku buryo kubutahura bitazaba byoroshye uretse kuba warasomye ibyanditswe byera. Ayo ni amagambo ndi gusoma ari hano ku kibaho nawe uri gusoma. Mu buhamya bwabo bihita Kristo, ijambo ryose, igitangaza cyose bigomba gukorwa, ibyo bigomba gusuzumanwa ubushishozi muri iki giheruka. Mbese nshuti y'Imana, wakwemera ukajyana nanjye mu byanditswe byera, tukajya gushakisha icyo ijambo ry'Imana ryavuze kera. Niyo mpamvu muranga muri ino gahunda yanjye na Yesu Ministry, dufite gahunda yiswe ijambo ryahanuwe. Turashaka kureba ibiriho n'ubuhanuzi bwa Daniyeli. Ni gahunda izatangira ku itariki ya mbere kugeza ku itariki ya 28 z'ukwezi kwa kabiri, bivuze yuko uku kwezi kose tugiye gusuzuma ibyanditswe byera. Ahari rega ino gahunda ya guma mu rugo izabikiriho, niteze kuzaba ufite igihe kugira ngo dusuzume ibyanditswe byera. Ku isaha ya saa moya z'umugoroba uzajya ubona icyigisho buri munsi, kandi icyo cyigisho, iyi gahunda izabera kuri YouTube channel ya Genda Yesu Ministry. Ndakora research tisima y'Imana kugira ngo uze twigane ibyanditswe byera, kugira ngo twumve icyo Imana yavuganye n'umuhanuzi wayo mu gihe cyashize, igihe tutari duhari mu myaka 500 mbere ya Kristo, twumve icyo yavuze by'iki gihe, maze turusheho kwitegura Kristo ugiye kugaragara vuba. Reka ibihe turimo bye kuduca inkokora ngo twihebe, ahubwo bitume tunezerwa turirimbe haleluya kuko Kristo ari hafi kugaruka. Mbese wakwemera kuza? Reka ngusengere kugira ngo Imana izagushoboze iyi gahunda, bizagukundire kuko Satani we ntabwo abyishimiye ko twika ibi. Dusenge mu izina rya Yesu. Data udukundire mu ijuru, uri Imana ikomeye kandi Imana ifite ubutware n'imbaraga. Uraturareka ngo dusubire mu ijambo ryawe tumenye icyo ryavuze kera. Turasakamba kugira ngo uzabane natwe muri uku kwezi kwa kabiri, ubwo tugiye gusubiramo ibyanditswe byera nk'uko biboneka mu gitabo cya Daniyeli. Uzatwigishe, utwereke uko abana bawe dukwiriye kubaho, twereke iby'igihe cy'imperuka. Wavuze ko ari igitabo kibumbuwe ab'igihe cy'imperuka, ngwino kitubumburire nge n'uyu nguyu tugiye kubana. Bisabye Imana mu izina rya Yesu, amen. Ekuraritse Uwiteka azagushoboze mu izina ry'umwami wanjye Yesu, amen.